yewe natangiye gukora abona buvuzi nta giceri cy'ijana naka natangiye gukora ubu buvuzi nabukoreragaho no kunubakaga amazu nubakisha abantu bakaza bakavuga ati ariko Salongo batizwa abantu bavuye hanze gutya na gutya mushobora kuba mugira imiti abantu bakavuga ati batabugaza umuti naheza nkamuha umuti akagenda agakira nkamurangira umuti umugabo wakagaruka akishima nkamurangira umuti bamwibye umugabo ndabona agenda ukore gutya na gutya bikagenda gutya uruhereko umuntu abantu bagafatirwa mu murima abantu batari kugenda banshaka gye ntago byarakaze kandi nta nubwo ari umuhamagara mbonye ko abantu babaye benshi ndavuga nti uko ibintu ndabifatanya gutya reka nje kuvura abantu Reka nizere ko ibihe byawe biri kugenda neza ukurikira urugendo online TV. Nitwa Sam Mugakire. Umunsi ku munsi ndakubwira ngo urugendo rurakomeje kandi ruba rugana ahantu heza cyane. Uyu munsi mperere hengera ngo si ubwa mbere si ubwa kabiri tuba dusanzwe dukorana ibintu bigiye bitandukanye. Uyu munsi ndi inyamata kwa Dr. Salongo. Ngira ngo Salongo turamuzi mu bintu bitandukanye tumuzi nk'umuvuzi gakondo. Ukoresha imiti iva mu bimera ndetse umuvuzi uzwi cyane hano mu Rwanda bitewe n'ibyo yajya akora bitandukanye hano merereye iwe ngira ngo hano muri kubona amazi aya mazi ngira ngo hirya yuko Salongo ari umuvuzi ni numwe engineer cyangwa se numwubatsi ukomeye cyane ngira ngo aka nakantu kagaragaza ibyiza nyaburanga cyangwa se ibyiza bya hano kwa Salongo cyangwa se byo kukabari ka Salongo gaherere hano inyamata bita umuco ngira ngo abantu baza inyamata cyangwa se bazi inyamata mu mugi ngira ngo ubwiye umuntu wese wabwira uri mu mugi ukambwira ati njyana kwa Salongo arahakujyana ibintu bikagenda neza cyane tuje kuganira nawe hari byinshi cyane twakoranye ibiganiro bijye bitandukanye iby'uyu munsi nago turi buze kuvuga mu buvuzi turi buze kujya hanze y'ubuvuzi ariko turebe hirya y'ubuvuzi hirya yuko afasha abantu mu buvuzi yatari kuvura abari gukora iki mu rugo tumenye ko ari umwubatsi turaganira byinshi cyane ntuze kujya kuri rugendo online TV keep watching Shimire nongere kugusuza wudukurikiye nkuko ni nabikubwiye ko mpereriye inyamata namusuye muganga Salongo Salongo umeze neza naho ndakomeye hano ngusanze ni ku kazi aya ni hano ni kuri hoteli ni kuri mini moteli ayita ku mucyo peaceful ariko hano hantu hasa neza hepfo nabonye ndi nyubako noneho ishobora kuzaba ariyo nyubako ndende muri Nyamata imirimo yayo nayo ndabona irimbanyije bintu imana igenda ibikora kandi izanabikora n'ubundi ariko sa ibi bikorwa byose ufite byavuye mu buvuzi cyangwa se byavuye nigeze ndi kuza nigeze nyura hari ahantu nabwo ndaza kubigusobanuza nabonye utuntu twinshi kutudesign bavuga ko ari wowe watwubatse ndavuga nti kumbi burya Salongo ni engineer ni numwubatse cyangwa se hirye yo kuvura byari byose kuvura uri na engineer ushaka kuba ufite n'indi mirimo ukora mu byanye n'ubwubatse no kuvuga ngo jewe amafaranga yanjye ntago ava mu buvuzi gusaba hirye no hino uriya yo ukora ibintu by'ubuvuzi warabyize ugakora n'indi mirimo iwize mu ishuri biragufasha muri ubu buzima no kuvuga ngo rero hirya y'ubuvuzi hari ibindi byinshi ndorora ndo umuhinzi n'umworozi cyo ni cya mbere warabibonye haba hano muri Nyamata haba mu cyaro haba nanga hanyuma kandi nkaba na engineer ibintu by'ubwubatsi nkunda kubibwira abantu wenda bakabihakana ariko nyangura abona ari amashusho hari ahantu ukuntu muri ari amashusho nakweretse ukuntu tujya twubakira nk'abatishoboye kubera ko dufite ubwo bushobozi urabona ari ama design ngende nkora gushushanya
ubiki ibyo byose rero buri hari abakire benshi nkorana nabo muri ubwo buryo bw'imirimo y'ubwenjeniyeri navuze ko mu bibintu bivuze ko wenda ku bantu bari buze kureba kirya gishushanyo bivuze ko Salongo niyo wamuha gushushanya urabona nka kirya gishushanyo kiri muri rompwe nini yo y'Kigali tukareba kiri kuri Sonatibe tukareba kiri hano hafi na convention bira byose washobora kubyubaka nimba koko ari we wubatse bino biri cyane ari biri ama design y'amazi abantu bajya yibaza ngo amazi ameneka gute ngo abase amazi agenda yisubiramo biba bimeze gute twebwe dufata ubwiza bw'ibintu by'Imana yaremye bya bindi mubona mu misozi tukabihanga kabona nk'amazi ariho aramanuka mu misozi igenda ukabona ni ibintu byiza ukumva ntiwahaguma ibyo rero turabiterwa tukabyigiza hafi yacu kuko ubushobozi turabufite iyo engineer rero ukora ibindi bantu nyine batazi kuko baba warabyize bo batarabyize niyo mpamvu bakubwira ngo wize atandukanye n'utarize urumva kuvuga ngo rero ngo muri ibi bintu by'ubwubatsi n'Imana yabimereye umugisha kuko nk'imirimo myinshi njya mpatana rimwe na rimwe ntanga icyo bita ama subcontract yo sinya contract none nkatanga subcontract subcontract ni ukuvuga ngo byo napatanye n'umukire yamara kumpa amafaranga nkafata niba tuvuga mpa miliyoni 100 cyangwa mpa miliyoni 80 nkafatamo miliyoni 15 ubwo sigiye singiye kubaka nkahita nzi engineer nizeye uzi bya bintu mu bantu nizeye ambwa sasa iyi nyubako ihagaze gutya na gutya gaza amafaranga naya tugiye kuyubaka tuyizamure sigara ukazi giye nka kuri cyo gukora surveying nkajya mu surveying kujya gukurekirana imirimo y'umuntu kire yampaye kugira ngo kuko azigewe igihe ugomba kurangiza akazi ke giye yari yanjye nayafashe nayashyize ku mufuka wanjye ntabwo ngiye kuvunika ngo nirirwe hariya mu bitaka ngo ngire gutenge kwirirwa ntongana n'abayedi n'abafundi haa uri engineer udafite abakiriya giye nkamuha akazi urumva akagenda akajya kwirirwa atongana n'abafundi n'abayedi giye nkisigarira mu kazi kanjye k'ubuvuzi kw'abarwayi benshi babanshaka ku isi yose urumva no kuvuga ngo rero jewe yanjye nayafashe nayashyize hariya kuko jewe nige nyiri imirimo wowe nkawe gakire niba ngwaye akazi ugomba kunyuba ko nta address ufite nta muntu ukuzi jewe rero abanzi bampa akazi turi rero wabonye ariya madesign nakoze ugira ngo urabona hariya muri bishushanyo ukuntu atangiriye hasi kudutafari nkazamuka kugeza akari agashushanyo karangiye namara kugashushanya nkagakora neza ku buryo nkashyira mu dutiyo amazi ukuntu azamuka kuri tuno design twombi bya ni utuntu dutuma abantu bishima mu mutwe ukabona kantu kadasanzwe ngiye nkora ibintu bidasanzwe ubundi ni ukuvuga ngo rero uretse n'ibi ngibi na biriya biri big cyangwa hari ujya ubona amazi ameneka ngira ngo ubonye nk'ari kuri Rwanda Revenue biriya bishushanyo bihari ibyo birimo bimena amazi nk'intare ishushanyije ikajya imena amazi ayiva mu kanwa urumva nk'abantu bajya mu majyaruguru kwa Nyirangarama bakabona ariya amazi ukuntu aba ameneka urumva abantu bagiye hariya kuri rompu y'Ikigali ariya amazi azamuka yisubiramo arimo kubyina birashobora no gukora ndiro nk'akajya abyina gutya yongera agaruka gutya nk'aya yandi ya Dubai Mall Dubai Mall hari amazi ababyina abyina gutya uburyo uhageze ubona ukuntu amazi arimo kubyina ukibaza amazi abyina gute ni ukuyategeka urumva urayategeka ukayakuramo ama design ku buryo amazi agenda anyuranwamo ku buryo ubona ko arimo akora umuziki urumva ni ukuvuga ngo rero iyo wize ibintu nk'ibi ngibi wenda njya mbibwira abantu bakagira ngo wenda mba ndimo kutwika bya bindi by'abantu batwika oya ntabwo ariko bimeze iyo tujya mu kazi tukagiyemo tugakora kandi ibintu byiza urumva kandi bavuga ngo abapfumu Salongo abapfumu ni mwebwe mwebwe bazabasure mureba ahantu mutuye naho mu ntabwo bishoboka niba jyewe Salongo ngo ni gukora umuti wa mbere ku isi ni gute ushobora kuba ahantu habi ni gute ushobora gukora ibintu bisa n'ibyo bapfumu se ntibibaho ntabwo ngomba gukora ibintu bisa n'ibyo bumvuga ngo bapfumu abapfumu ni mu mutwe niba mutekereza ishusho ibaha mu mutwe wanyu umupfumu uko ameze umupfumu ni umuntu wambara urwaye imbaraga sa niko ishusho yabo iza mu mutwe wawe aha umuntu uba mu nzu y'ibyatsi ya yindi mu nzu ye harimo ibintu by'ibiserebanya ibintu by'ibikeri ibintu nk'ibyo ngibyo urumva mu mbuga ye abana baneye mu mbuga wenda haratondekanye uvuga ngo kujya ku mupfumu ni ukugenda wikandagira kugira ngo udakandagira ibintu bitari byiza udakandagira impu udakandagira no ikindi kandi mu mafilime batwerekaga ko umupfumu aba asa nabi yisize ibintu by'amaraso uwo nguwo ni umupfumu akanganye ubupfumu buriya ni ubupfumu bwa bundi bwataye agaciro bwo mu mutwe wapfuye ubundi umupfumu nyawe uzi ubwenge n'umuntu ukora umuti ahubwo ati ngiye mfite umuti ukuvura inyatsi nawe ubwe yarayivuye akayikira urumva niyo nkubwiye nti jyewe ugiye gukora ugiye ubona amamiliyoni n'amamiliyoni ukora ibintu bigende neza urumva ngomba kuba nanjye nyatunze ngomba kuyatunga kubera ko niba ntayatunze se ubwo nzaguha yahe ariko mujye muri abantu mujyaho
ukavuga ngo gihora giye ngo hari umuntu ngwara arya ngo muzi ibyatsi ngo ngira umuti wahese nakaruri yubatse karamwe ukarangiza inzu ye ntasimi bamo inzu ye ntakarangiye yiteye ari ubuvuzi nakoreye publicité ivuga ngo ngucuruza uhomba barakoroze barakwibye ngo nyine ngo wabuze abakiriya muri business kandi nawe ntabafite twakoze yo publicité akora ubuse kugira ngo arebe ko abakiriya bakaza ubwo ngo ibikorwa byose dukora rero ntago wakora wiba abantu ngo babeshye kabiri gatatu umwaka ushire unduze ngo ibintu bishoboka abantu baduha amafaranga nuko dufite ibikorwa byinshi tubakorera kandi bikagenda neza niba mpaye umuntu mutaka ejo hakaza gushiba abantu 10 niba mbonye abantu 50 nibura nka mfite abantu 25 kwa muganga Yesu ntaho badapfa ntago ndi imana ntago ndi ijana ku ijana hari onshobora gukorera bikanga bitewe n'impamvu runaka zabiteye ukakanya se hashikara umuntu usohotse arimo kurira umurwayi we yapfuye hari undi winjiyemo asohotse majyaye ari ayishimye hari umubyeyi wahabwa uri umwana sibyo yaje ashaka kubyara bikanga umuganga nta kwana batagize ariko hari undi usohotse ahetse yishimye ngo wishimye arashima umuganga usohotse ababaye uwo ngo ari horagaye umuganga abaga tabaga ngo wasanga barangaye yewe nabibonye uri umuganga ntago yitaye ku muntu wanje yewe uri umuganga rwose abaganga twaragowe aba muri gakondo abone mu kizungu nimukaje mu bitandukanye ni ukuvuga ngo rero byo nakubwiraga nti umugisha imana utanga kuri twese tubatunganya nta muntu buryo uvuka afite umwaka ngo twebwe ngo twavutse gutya ngo giye ngo watu twavutse tugomba korora ihene ngo tumweho tugatwara amagare ngo niko twavutse ngo watu twe tutunga ibyarahani urumva ngo watu dutunga ibyarahani ngo watu dutunga ngo tworora inkwavu gusa tuba mu mahurunguru hene ngo mese ngo nuko nko niko ngo basukuru watu ngo kuva kera niko twabayeho ukumva ko ya myumvira ufite ariko uzagumya nawe ukabaho ukamera nkuko nguko bakubwiye urumva ukanga kujya kwiye ngo twenge twize ntabwo tugaruka tujya muri secondaire ngo tugaruka muri primaire ntabwo tuzarenga urenga ngo twebwe twize ntabwo tujya muri université urumva no kuvuga ngo rero ibyo bintu bimwe na bimwe iyo myumvira igihinduka imyumvira nimara guhinduka ibintu bizatungana ngira ngo ku muntu wese ujye ubasha wenda kuza hano kugera ku ivuriro ryawe haba hari abantu benshi wenda nuko ntago nabisabiye uburenganzira ntago wenda ngo twabyereka abantu ibyo rero byose bari abantu benshi babaje gushaka ubuvuzi Salongo yadahari yibereye mu zindi gahunda bari abantu bose baza hariya bafashwa nabande uri timu inganute y'abandi bavuzi cyangwa se abandi baganga bakoresha imiti gakondo wizeye uti ku buryo babari bufashe bari abantu ngo jewe mu gitondo saa 12 banageze ukazi nka setting uko akazi kaza kugenda hari abantu baba baravuye hamwe bakeneye imiti bamwe barwaye hari n'umuntu abatarwaye za kizungu ku buryo mbanza kureba ukuntu nsuzuma abo bantu naweza kubashyira ku murongo mfite undi muganga umfasha ubizi mpemba amafaranga menshi urumva nkagira abo bitwa abambuwa ni nk'abantu nk'abantu badufasha wenda mu gufata abasazi mu guterura umuntu urembye mfite abakozi barenga nk'icumi ni ukuvuga ngo rero iyo ndahari uwo muganga wundi umfasha akazi abahari akamfasha ariko yewe ubundi mba mfite na randevu zanjye zikuza abantu bamwe na bamwe bakomeye n'aboroheje buriya abantu bakomeye bamwe na bamwe barantinya abandi ntibajya bapfa kunyegera ariko abandi banzi baranze abanzi barakize abanzi bafite amafaranga abandi bari bayafite batari bayafite barongeye barayasubirana kubera ko bari barayanyezwe n'abarozi urumva ni ukuvuga ngo rero akazi kanjye ntabwo gashobora gupfa kandi saa yine z'ijoro mba ndi mu kazi ndimo kugakurikirana kugeza saa 7 ntabwo njya ndyama urumva mu gitondo nabyuka nka karaba nkasubira ku kazi nkagira andi masaha yanjye nk'atatu nk'ane yo kuruhuka nkagira umwanya wo kujya kuri WhatsApp gusubiza abantu bari kure hirya no hino ku isi ni ukuvuga ngo rero Salongo nta mwanya mfite wo gutakaza igihe Imana ikintije ubuzima kuko turi mu mubiri igihe kizagera wenda mve nkuvemo nitabe Imana kwa kundi babivuze mpfe niko bavuga nigendere nkurikire basogokuruza bacu bo bagiye tubasange tujye twiganira nabo turebe imyaka bamaze iyo ngiyo ukuvuga ngo buri wese twe turame igihe gitoya ariko igihe gito tugifite ku isi tuba tugomba kugikoresha neza urumva Salo ngeze amahirwe kubera ko iyo naje nka gutya hari abantu tubona twakoresha ibiganiro bakavuga ati wenda bitewe n'uburyo bari busy nshobora kuba naramwandikiye ntabibone nanansubize dufite Salongo abantu waje mbere ari umuvuzi abantu bakabona Salongo ari gukora ibintu bidasanzwe
aratandukanyute n'aba bantu bandi kuko hari nabandi bihise basarongo irubavara hari dufite nabandi bantu tubona ngo ngo none uyu we ntasanzwe abantu babona ku YouTube avuga ngo bari bamatanye bari gusambana mu muganga arabamatanura ibyo bintu zabo bagenda bigana sarongo bakagenda bumva ngo Tanzania ngo twumvise ngo hari ahantu ngo bamatanye none nanjye ngiye kubikina biguhire umuntu urakora ibyo bintu ntufite na adresse ntufite na hantu banufite nanu ukorera ngo tuze tunabirebe ariko giye ibyo nkora ashobora gukorera kuri tele mbikora nahomba kandi mbikora ku mugaragaro abantu barwayi baraho ngaho bareba kumanywa yihangwa niba ngiye mu baturage gukora ikintu ndagikora abantu bose bahagazeho barimo kundeba urumva ntabwo ari kubanza ngo ngiye mu gikari banze nje kuzana abantu njango hari wanje nkuko bivagora abone abantu babicaye buzuye uwo mvuye abwira undi uwo mbwira akavura ukabwira undi uwo mvuye akabwira undi niko nguko ubuzubuzi buranda ubuvuzi nuko bwubaka bugagira izina ryabwo bakamenya ngo sarongo kuko aravura ntabwo abeshya ni mu bantu 20 mvuye sinaburamo abandi 15 bazagaruka niko bishoboka mu bantu 100 mvuye ntabwo haburamo abandi bazagaruka ariko ubona kuri big town y'inzuki y'umujura ntabwo waruherutse gukora majabu nkariya yo uba wahamagara ziranzuki zibahe ya nibyoroshye hari n'ibindi bizaza bikomeye hari n'ibindi mutabona ibyo nibyo umunyamakuru bashoboye kugenda kareba cyangwa abantu banjye bamuhamagaye uri ya big town yahamagawe nabona koreye babimubwiye arazaza kundeba mu rugo turajyana tujya kuri tele nanjye ngo ndebe koko kuko hariho n'abatabimbwira bagaceceka akampamagara nk'ukwezi kugashira yarambuze kandi bitendo byarabaye uko ibitendo giye mbikora ahantu hose buri segonde igitendo kiba kibaye nukuvuga ngo rero ari uwibwe amafaranga ari uwahimukiwe ari uwakoze iki ari umugabo yataye byose barampamagara urumva hari umuririmbyi witwa Urison Bugembe Buganda yaririmbye indirimbo ngo ninde wakwicara mu birenge by'Imana ninde wakwicara ku ntebe y'Imana ati ntawashobora kwicara mu ntebe y'Imana kubera yuko umuhinde arayihamagara umushinwa akayihamagara Imana umunyarwanda agahamagara Imana umutanzania agahamagara Imana Mani yajya gukina umupira na Arsenal waba Arsenal bagahamagara Imana n'aba Mani bagahamagara Imana kugira ngo babwire bati dutsinde bose barahamagara Imana iki imwe urumva ubukwe bugiye kuba akabwira Imana ngo imvura ntigwe undi nawe akayibwira ngo igwe kugira ngo yeze no kuvuga ngo rero isi nuko nguko ikoze iki isi nuko nguko ihagaze ntuguhora twahamagara Imana kuko ariyo ifite umutwe ushobora kwikorera ibibazo byose bya ibibazo byose bakayihamagara kandi kabyumva yageze haravuga atari giyewe nkanje ndi Imana aba bana bajya batera imigeri nk'ibirukankana bakagenda bakamva imbere kuko sinabishobora ntabwo naba mfite umutwe nk'uwayo nanjye rero nzi ko uri mu bantu barwanya urugamba rukomeye n'ubu ukiri urwana mu guhindura imyumvire yo kumvisha abantu ko buvuzi gakondo urabona rimwe na rimwe abantu baratinyaga n'ubu ngubu urumva y'umuntu yumvisha umuntu nk'uwo ngwe nzuki zankuteye ngo ese ngo sarungwe ngo yamfumunda mutinya kandi uhamagara Imana ngo iguhanire umugome wirirwa ese Imana wundi muyisaba iki abantu babashaka ibatangaza kwa pastor babashaka iki so gusaba Imana ngo imuhanire umugome wa muhemuki so gusaba Imana ngo ibwire umugabo wagaruke mana nyagasani so umugabo wanyagaruke icyo ucyisaba se ni iki no kugira ngo umutima w'umugabo wagiye mu burayi uhindukire ugaruke nanjye nicyo nshobora gusaba Imana uko Imana kugifasha so kugifasha kundi nuko niba umuganga afasha umutaga akaguha warurwaye marari ugakira nuba ngufashije Imana gukomeza ubuzima bw'umuntu ikuyoboye ku muntu Imana ikoresheje wa muganga wa muntu niba sarongo simukoresheje ngo ngo ngenkoresheje biri igisambo cyari cyakwibye cyakumereye nabi cyagutwaye ibintu byawe biragarutse ubwo ni giyende shetano bikoze mwatwambitse sura mbi mwadusize sura mbi nibyo nkoze nsobanura mbwira abarokore abarokore maze kubona ibarokore benshi bamaze kugaruka ku murongo wo kumva ko bino bintu atari ubupfumu ubupfumu burahari bwa wundi makunare buraho ngaho nyine buraho ngaho ariko ubupfumu buvuguruye bwa sarongo naje kumenya no kubusesengura no kubigasanga abantu impamvu bambara impu impamvu babisiga maraso no gushaka gutkanga abantu kugira ngo umve ko uriya muntu afite imbaraga zidasanzwe ariko imbaraga zidasanzwe ntago zigaragaza kuya wisiza amaraso yihene cyangwa yirukwava usigara mu ibara ryawe ugasigara uri wa wundi wanze ugakora akazi niba ari ugutongera gutongera no gusenga ni bimwe gusaba Imana ukayibwira uti Imana nyagasani ndagusabye ndirukana imyuka mibi ndirukana nyabingi ndirukana amahembe ndayakura muri bara yaguteje kubuza gushaka kubuza kwiga kubuza gukora icyo abana bawe babaye abasazi bari ku muhanda sare ngo ngiye mfite umutongero wo gukuraho umwana wawe izo shitani izo nyabingi bagutongereye mu myaka myinshi cyane zakarande zakumazeho igihe ntago zikurwaho no kubwira Yesu Kristo gusa Yesu Kristo aca mu bantu Yesu Kristo niba utaramenya Yesu icyo ari cyo akoresha abantu twe turi ku isi ntago akorera mu manyamaswa aca muri pasiteri akagusengera ugakira aca mu muvuzi wa kizungu akaguha imiti ugakira
aca mu muvuzi wa Kinyarwanda akaguha umuti ugacya cyangwa gutongerera imyuka ikagenda. Twese tubereho kugira twunganire Imana tuyifashe abantu bayo bamere neza turunganirana. Kereka ababeshya ukajya kwiyitirira pasiteri runaka cyangwa aposto runaka ukajya gusengera abantu ushaka indonke. Twebwe tujya gukora ubuvuzi twisize ubusa. Iyo natangiye gukora abona ubuvuzi nta giceri cy'ijana ntanaka. Natangiye gukora ubu buvuzi nabukoreragaho no kunubakaga amazu nubakisha. Abantu bakaza bakavuga ati ariko Salongo. Abantu bavuye hanze gutya na gutya mushobora kuba mugira imiti. Abantu bakavuga ati batabugaza umuti. Anze nkamuha umuti akagenda agakira. Nkamurangira umuti. Umugabo wakagaruka. Akishima. Nkamurangira umuti. Bamwibye. Umuganda rero ugenda ukore gutya na gutya bikagenda gutya. Uruhereko. Umuntu abantu bagafatirwa mu murima. Abantu batari kugenda banshaka gye ntago byarakaze kandi ntanubwo ari umuhamagara mbonye ko abantu babaye benshi ndavuga nti ko ibintu ndabifatanya gutya reka nje kuvura abantu urumva reka mvura abantu isaha yabo yirageze banza ari yingiye ariko nabitangiye ntandonye nta n'ibintu nashakaga mu byo by'inyungu yego ubwo ndi kugira ngo wa muntu dukurikiye ubu udasobanukiwe kumenya ngo ninde muvuzi w'ukuri ninde ese ibi bintu kuko byarabacanze ibyo birirwa babona kuri social media yaho zaziye zishakaze twebwe twatangiye social media zitari zaza ubuvuzi bwa Salongo nabutangiye kera muzakurikirana ama televiziyo nabutangiriye hanze urumva nabutangiriye hanze y'igihugu bwishishwe na basogokuru banje na banyogokuru bakoraga imiti ya Kinyarwanda none cyana kivutse zo bundi gifite imyaka 15 ngo nacyo cyakoze ibitangaza kuri YouTube ibi biba bikeneye gukubitwa aho kugira ngo kize Salongo akigisha kigisha uko kigomba kuvura aho kugira ngo kize bakigisha uko kizatongera n'ukuntu kibanze gihere no gusekura umuti kwanza ntuzi no gusekura umuti wavura n'inzoka umuti wavura n'imbeba cyangwa bakwita imbeba ngo ngiye kuri YouTube kuri bitangaza icyana kikavuka ejo ngo kigiye gusengera abantu ntabwo kigize kinabona naho basenga cyabyumvise kuri radio gusa tekamutwe gusa bwuzuye makunarebwa kunamye ati abantu baza batwangiriza urumva ko bamaze kwangiza isura y'abavuzi barayishe niyo abakozi b'Imana barayishe urumva ariko ubundi ubuyobozi bwacu bwa gakondo nibwo bufite intege nkeya niyo mpamvu ugiye ndimo gusaba umukuru kuri iyi buvuzi bwa gakondo kugira ngo nigiye turuda uriya mudamu udukuriye ndagusaba niba uri bukurikire iki kiganiro uhaguruke tugiye dushaka abantu badafite ibyangombwa ndagufasha nditanga agiye mu bwitange bwanjye ndagufasha hari abantu benshi bo hanze akakubwira ati jyewe umuntu yamwemwe ngo yabonye ukora Salongo akora ibitangaza na barabyigana ariko akamubwira ngo nige Salongo ukabyemera nawe utana mubonye utumvise nirwa akakuvura kuri telefone urumva ibyo bintu umupasiteri runaka ahantu ugira amashami kugira ngo wenda kuko hari nk'abantu bajya babeshya nagiye rubavu sanga ngo hari Salongo ndavuga nti wasanga warafunguye ishami rubavu nta shami ndahagira ndashaka kuzarifungura Musanze kuko abantu bo muri Kongo barashaka kujya ngegereza ubuvuzi gakondo ariko kubera ko ndi umwe ntarabona umuntu uzajya umfasha muri hariya ari umuntu ugiye kuzava ibugande bita Narongo ntabwo ariko Narongo ari madamu wanjye ni uwundi muntu nzi w'umudamu ufite imbaraga ufite nzi wimba nizeye azajya mfasha nzajya mpaba umusanzwe nzajya mpakurira hafi iminsi ibiri cyangwa itatu abantu muri Kongo babanyumva nataka kujya huko Musanze mutani ubona huko Musanze nataka kuweka branch hapo Musanze ni karibu na kwenu nikija huko nataka mujye mko wengi taongea nitawapa muda nitawapatia na simu yangu taongea ubwo banyumvise ni ukuvuga ngo rero ntaho mpafite wo muri ko uriya unyitira w'Imusanze yise Salongo kubera ko yabonye Salongo aje urumva ariko ubundi ni uko ngira ngo wenda amazina y'abantu batwitirira bikaborohera udafite n'umwanya wo kubakurikira ngo tubanye tuyabambure ariko ubundi ntabwo byemewe waje mu izina ryawe ukajya kwita Salongo ugakora ibyawe niba ushaka kwiga gakondo uve tukwigishe tuba tukwigisha uko basekura umuti ngo uhereze umwana nigishije hariya ko basekura umuti ubanza wiga gusekura umuti ubone kuvura abantu yo kubabeshya ngo urabavura uzabavura kangahe se ubone Salongo agenda mu modoka nziza uvuze nange ndashaka kuyigendamo mu gitondo ntabwo bishoboka ugomba kubanza ugasafaringa kugira ngo wubake ibyawe bihireme nta nzu itagira umusingi urumva inzu itagira umusingi warayibonye yitura hasi mu minsi mikeya niyo mpamvu ubona ubyutse ushaka kuvuga ngo ugiye kuba poso utarabyanze kubyigira uragwa
hari abandi bahereye hasi uragendera ku byo bubatse kubera ko wumvise kana akazi ko gusenga nta no guzi 33 yo muri bibiliya nyamara bamwe mu barokore bate ibyo bintu byose Salongo afite nubundi yabikuye ikuzimu ikuzimu sarinzira ijyayo nawe uzamana kujya yo bikureyo ikuzimu nta nzira ijyayo iza nibyiza urumva mubona umuntu atera imbere ngo yagiye ikuzimu no turakora turakora n'igihugu kikabona iyo kikabona imisoro kitugu kika tukakora ibikorwa remezo nk'ibingi bituwa twakoze hafi yacu dutuye nkanga hafi y'umujyi abantu bakaza bakahisanga abarokore abadivantisiti abagatolika bose baza ubwo hari hangaha wabonye ko hari n'ibikorwa bimwe na bimwe by'ubukwe abarokore bajya baza cyangwa baza bikandagira ngo bagiye ko barisanzura abantu barisanzura hano ntago bahaza hano jewe siwe nkorera ahangaha ni business ibirimo na madamu wanje ni ubirimo wihagarariye urumva nuko uvuga ngo rero kaseke ntabwo ahangaha aho mvurira bitandukanye naho nkorera na hari ibintu bikorwa ibi ni bikorwa rero mu minsi imbere bizabikomeye gese mashaka kwivuga ibigwi ngo nerekane ngo ndatunze ngo ndakoze bicya ibi ngibi ni iby'isejo ngo birashira niko bavuga ariko noneho kugira ngo bishire turabyuka bigakomera kugira ngo ejo n'umwana n'umwuzukuru azabisanga bavuge bati uko bya bikorwa byakozwe n'abantu banabangaba bigirira umwana wanjye akamaro bigirira umwana wagakira akamaro uko naza hariya agasanga hari ikintu twashyize hariya agakina umwana mukuru wawe akazakorera ubukwe hariya akaza akajya hari akahanywa agafanta kuko akabonye nako kunywa agahiye karahari bikimwe cyose kimeze neza ni ibintu byiza urumva imyumvire y'abarokore rero ikintu nababwira kukwica n'agakira ndabizi kwikirwa n'abarokore benshi iyo babonye nakoze ikiganiro nk'uku ngo nafashe n'iyi mikoro abayumva atanayikoraho ariko jyewe ndakeye kurusha n'uko mwebwe mukeye urumva jyewe ndakeye kurusha uko mukeye kubera yuko jyewe icya mbere imyuka mibi ntijya imfata umuntu afite amashitani mu ntoki ze nkagusuhuza direct ntabwo jyewe bimfata bisubira kuri uwo nguwo ariko mwebwe musuhuzanya na za nyabingi mutabizi zibari iruhande urumva uri umugabo mwiza w'umukire uragihuye n'umukobwa ufite ibisirani by'iwabo amanyabingi yaramwuzuye popopopopo ntago wamurondora nta muti ufite ntibigeze witsirika bikujyamo byose bikaguteza inyatsi ugakora bikanga abadamu beza cyane b'abarokore mufite mwamaze guhimbarwa mujye musengera mukabyina murasohoka ari musengera mugahura na za nyabingi ziri mu rusengero zaje mu bakobwa bashaka kubatwara abagabo baje kureba uko abagabo banyu bateye yemwe n'abapasiteri kurimbira bashaka kubatwara kubera ko abapasiteri nabo badafite izo mbaraga z'imana zuzuye neza ugasanga n'umupasiteri araguye abapasiteri bangahe se ubungubu batandukanye n'abagore babo barahari abakozi b'imana bangahe batandukanye n'abagore babo ariko urugo rwa Salongo rurubatse neza umugore wanjye turakundana abavandimwe n'inshuti n'abaturanyi turi kumwe turakundana kuko tubanza kwirinda imyuka mibi nushaka kutwinjiramo ntabwo abona hamenera tumeze gutya turegeranye ariko mwebwe mwamaze kumera gutya kubera imyuka mibi yamaze kubageramo aho ngaho mu rusengero basengera agakire buretse kunca mu ijambo imyuka shitani niho areba cyane kurusha aha ngaha kwa Salongo kuko ushaka twa Salongo satani arahatinye uburyo Salongo atinya kwa Salongo ni iyi njyewe munyita umupagani ariko genzi icyo ubupagani icyo ari cyo ubupagani icyambere cyakuzanira ubupagani ni kimwe ni ugukena wamaze gukira ufite ubupagani kubera ko ntabwo uratsinda inzara iwawe urifuza urabona Salongo aciyeho n'imodoka uti dore kiriya gipfumu cyaguze imodoka dore cyayivanye mu mashitani ariko ubundi cyakihaye imana wowe wamaze gucumura uri shitani yaguteye wenda ndanakumvise ndakaguseka nkigendera ngo usaga ku muhanda uteze rifite ndagutwara ntabwo uzi ngo ni Salongo ingofero ndabanayikuyemo ningo twari ugenda ushima imana sinabonye umuntu mwiza wese ubu ngubwo imana uzaye shitani wayikwepera hese ntaho kubera ko wowe ukifuza abafite n'abatunzi ntabwo uzabura gucumura umuturanyi arateka ku ifiriti ugatera ayo mazuru uri mu buna muheto nawe ishari rikaza kubera yuko ufite ubukene ntabwo Yesu arakuvana mu bukene nta nubwo uramumenya yaba umuzi ntabwo Yesu atera ubukene ubwo gucira inzira kugira ngo nawe uzamuke arakukurura akakwegereza babakire ukaganira nabo Salongo akakwereka inzira urumva utuntu twiza nka turiya
ukatugeraho kubera yuko wamaze kwegera abantu bashoboye. Niba uri umuganga w'ikigoryi utazi kuvura abantu ukaza nka kwigisha ukava hasi nka kwigisha amezi atandatu cyangwa umwaka ukiga kuvura ukagera ukajya kuvura abantu bagakira. Ejo nka gufata ku mutwe nkavuga ndore uyu mwana namwigishije. Dore ibyo namwigishije ni ibingibi n'ibintu bitanazi. Ashobora kubivura umuntu. Nuko hari abana nigishije n'igitarama barahari. Nzi indwara bavura. Nabese ubushakashatsi bw'imiti bakagenda akazana imiti ngambwa ni wowe sasa ugiye kuzavura indwara zisheshatu kandi zizaguha amafaranga. Akagenda akabikora. Izo ndwara zatakaba zizizeho ko zishobora kuzivura umuntu. Nyazagira rero abantu babarokore ngo mwararokotse nta muntu urokoka intambara igihari. Nta muntu urokoka amasasu ukigabwaho ibitero. Baragaho ibitero by'ubukene. Umwana wawe nk'urumbogi. Aho ngaho mutuye muri Amerika, mu Bufaransa, mu Burusiya na hehe ahantu hose ku isi abanyarwanda murahari. Ngasenze Imana mwakubise hasi amavi. Ariko abana Satani yarabateye mu ngo zanyu mukeneye kubavuza. Niba wasenze Imana ikubona ntabwo byakunze menya ngo hari Imana hari inzira yaguciriye yindi. Jya no ku muganga wa gakondo akurebere kuko niba abana bataratewe n'amadayimoni. Kuko sharungu ntabwo mbere yo kuroga abantu. Sarungu ntabwo mbere yo kuguteza imyuka mibi kugira ngo uzaze kwivuza iwanjye. Kuko mfite benshi. Benshi banshaka banambuze nta mwanya mfite wo kuruga abantu kugira ngo baze kwivuza ngo ariko ngo sarunga kuvuye ngo buriya ngo ejo ngo byagusubiramo kugira ngo uzasubire ntabwo ngo ukeneye nkeneye abaza bashya nkeneye wowe imvura ugakira ukajya gutanga ubuhamya ko wakize nkeneye gukorera Imana ya yindi muvuga ngo ntazi kugira ngo abantu bayo bamere neza nkimuzabona nacanye umuriro hariya nateretse ikibindi hariya kuziko hacanamo umuriro nkagicanamo umuriro munsi bashaka kugira ngo cyakindi ubona gisa nabi kivemo zahabu nziza zahabu yo bagiye kuyitwika cyangwa kugira gute bayivana mu byondo bisa nabi n'isayo mbangira ngo niba ubona hari ahantu mu mwandi bisa nabi byandi bitameze neza imana mu rusengero uvuga uti imana warakoze ko wampuje na sarungu akamvura nawe n'umwana wawe ntabwo ari gicibwa niba uri umupasiteri nsengera winciraho iteka kuko nange nirirwa mvuga nta pasiteri kanaka wakaje kuko nkabavura ko bafite imyuka mibi pasiteri kanaka nawe wone imyuka mibi baza amwe na nabamahamagara nkababwira bakaba kanseka bakanseka ariko inzi ibibazo bafite ntabwo nurugo rwa kanaka rugiye kumera gutya na gutya ariko diuze kumbwira ku bintu mvuge kuri championa yacu nashaka kuvuga. Okay, ntacyo go reka turabisorezaho ariko reka nsoreze kuri ubwo ngiranga abantu babyumvise sarunga ati njyewe ndi umukozi w'Imana kandi kindi Imana irankoresha nyine nkavura abantu bayo ibyo ni ibintu byiza ngira ngo ngiye gusoreza kuri iki kintu njya nkunda kubona ibiganiro bimwe na bimwe dukorana byo gufasha abantu babyishimira bagusabira imigisha bagira ute ni he nyungu ujye ubona mu gutanga ese iramigisha abantu birirwa bagusabira watanze sarunga arafasha sarunga agira umutima mwiza sarunga akunda abakene iyo natanze 500 mbona miliyoni ebyiri natanga miliyoni ebyiri nkabona 5 natanga 5 nkabona 10 natanga 10 nkabona 20 kuko biriya bintu kuva na kera na bibiliya irabivuga ngo udatanga nawe ntubona kandi ngo gutanga kuruta guhabwa ni ukuvuga ngo rero ibi bikorwa dukora by'urukundo byo gukunda abantu niyo mirimo izasigara ku isi n'abandi bareberaho nta wundi umwana wanjye azanyigiraho iki nzamwigisha Imana gusa hatabona ndi bakora ibikorwa byiza uwo mutima azawukura hese wo gutanga ugiye wayarabonye nta wugira ibingibi byose ara tubyigira kuri gakondo tubyigira ku banyogokuru bacu n'abasogokuru bacu abantu mwese mufite ababyeyi bakuru n'abandi bababuze muri genocide mwarahombye twarahombye twahombye abantu benshi b'incabwenge bagiraga urukundo abafite nanga mukaba muki bafite murahabona urukundo bagira ahubwo mwebwe ntabwo muruwereka ntimujya musubira mu byari wanyu ngo mujye kureba ababyeyi wanyu babigishije amasuri mukaba mufite ama etage mu mujyi ukaba umaze umwaka utasubire wanyu ngo ujye kureba ababyeyi udashobora gutelefona nyoko ngo muvugishe ngo ugahamagara indaya ngo muvugane izi kwiba amafaranga bari guhana mama wawe urumva ibyo ngibyo si ubwo n'urukundo rwari ruzakugeza ku Mana ukamara ukwezi kose imyezi 3 utari uhamagara nyoko cyangwa so wawe cyangwa sogokuru wawe na nyogose njye niba hari ngo umutelefone mugute ariko nyogokuru muri aho umeze mute mugute ariko turagukunda bana banjye mbasabye umugisha
bahaye umugisha abana banjye mujye munkunda mukomeze munkunde bituma yongera niba yarashaje afite imyaka 65 ahita yongeraho nk'indi 5 akumva ari mu bantu be ariko iyo yigunze atukana n'abaturanyi wacyohewe wabyariye ubusa abana bawe se nacyo bakumari yarakwigishije ese imana murayitunga murayizemo ifite mu mutima wanyu mwamanitse amashusho ya babikira Maria na ba Yesu mu nzu zanyu ariko nta shusho nyo kwihari nanjye gukuru wawe naso ntayo henshi njya mu nzu zanyu nkasanga mwamanitse amashusho meza cyane ya babikira Maria basa neza na Yesu mwamba yamwambitse umusaraba mu mutwe mwebwe mudashobora no kwikorera Yesu ni byiza bitwibutsa Yesu Kristo bitwibutsa bikira Maria nk'umubyeyi tugahora tumwiyambaza nkuko abagatolika n'imyemerere yabo ndayemera cyane ariko none wo niyanyo gukuru wacu cyangwa mama wacu nije ku Rwanda niye papa na mama ibyo bintu rero ni ibintu bigomba nibwo buzima bwacu nibwo buzima bwacu ntago tugomba kubaho twikunda gusa niyo mpamvu rero dutanga tukagira urukundo tugomba guhera kuri twegwe tugahera ku babyeyi tugahera ku bana bacu tugahera ku mudamu ushakanye niwe ufite urugo niba nkabe gakira nta ufite ufite umukobwa mukundana ntumubeshye ngo umutere igiheke akoga benshi mwabatesheje igihe abakobwa barago ukamarana n'umuhungu imyaka 5 yarakuziritse kugahura waramuziritse kukatse ukamwambiha ngo impeta wa mugani akayimarana imyaka 2 use ni hene wa mugani ubuziritse kugitse naga kwavuze waziritse hariya kugira ngo kabikarishe ibyatsi no nibatesha igihe cyawo niyo mpamvu Iyo mbivuze baravuga ngo niho ndivuga ibigo iyo umuhungu niba wagukunze genda kureba nkavuga ni umuhungu ntabwo gukunda wimutaye igihe ugasanga umwana w'umukobwa ngo giye nguriya mukobwa nguriya muhungu ngo ntamubona ngo nziyahura nguriya muhungu ngo mutima wanjye ndagukunda ntabwo gukunda hopeless niba atagukunda si ngo ngura mwihambira wo kubera iki giye ndagusuzuma nkareba nkavuga ntuyu muhungu agukunda 20% kandi wowe ugiye muhungu 99 ntabwo bihura umugabo akagira kugira ngo yagukunze atagukunze ntabwo nari nagukundaga n'ubundi ngo wanyihambiriyeho urwo rugo se rurahari akazabi kubwira nyuma mwana amaze kubana mufitanye n'abana ukabwo utiko ko mana nyagasani nacumuye iki ni kiye cyane akoze umugabo wanjye kugeza hatajye kuntera imbyire ngo ntawe yigeze nkunda wakundaga ndese warankundaga ahubwo indaya zamutwaye umutima ziramuguhuza wa mugore warasenze wakubise umutwe hasi mwabarokoremwe mwabakirisitu yewe Salongo bamwe ndi umwana wanyu abandi ndabaruta abandi muri bapapa banjye ndababwira ngo ikintu nababwira cyo mutaramenya kuri nosi iyi si ningari kandi aho mushakira ibisubizo ntabwo ariho bihe mubishakira ahantu mushashagirana heza cyane hasa na zahabu ariko iriya zahabu mumenye ngo mushakira ibisubizo ishashagirana yabanje kuba ibyondo bayikuye mu byondo bisa nabi niyo mpamvu mushobora kubona Salongo yakoreye hariya yacanye ikibindi kikasa n'umukara ukavuga ngo ubiya n'ibiki yakoze ngo ndibya gipfumu ariko zahabu nziza ibanza kuva mu ruganda uruganda ruratwika none ugashyuka shonga ramwe gushonga akavamo igishashagirana none mwe mushaka abantu bambaye amakubuti meza kaza mu rusengero ubona meze gutya yuzuye umwuka Imana yamutumye Yesu Kristo ukahita wumva rwose wuzuye umwuka tukaririmba yes yendo ririmbe mu rusengero wishime ariko ufite amagara mazima urugo rwa rumeze neza ntago mvuze ngo abapasteri ntago basengera abantu ngo bakire ntago mvuze ngo ibyo byose bishashagirana si byiza ariko none wipfobya na bya bindi wenda ushobora kubibonera igisubizo ushobora kubona kubura igisubizo hano ukakibonera hangaha yego ngira ngo Salongo turamushimiye cyane ubwo abashaka Salongo ziko abantu benshi twakoranye mujye mu magara kipetwa cyo bizakira rya neza uri umufano wa gasogi aya gasogi ndu mukunzi wayo uri umukunzi cyangwa umutera nkunga ndu mukunzi wayo uri umukunzi ni nkunga ushaka kuyitera ariko ubundi jewe na jewe buri yana n'umufana unafana gaperi uko bigenda bigabanyuka igende ntenguha hari n'ibintu byinshi nyarayi nkeneye ko yakosora kujya kugende neza aperi impamvu nyikunda ni ifite amafaranga bakunda bakize ngiye nkunda bakize nubwo ntabakene mbakunda ariko impamvu bakunda bakize ni iyi aperi ifite ubushobozi bwose bwo kugera aho yashaka ifite ubushobozi bwo gukora ibintu byose bikomeye ariko ntibikora niyo mpamvu nyikunda niyo mpamvu usaba abayobozi ngo bahindure abana b'abanyarwanda bavange b'abanyamahanga babigire wajya kwigira ku wuhe muntu wajya kwigira ku wuhe mwarimu wowe uri umunyeshuri ugashaka kwigira ku munyeshuri ni gute wazamura abana b'abanyarwanda gusa bonyine badafite uwo bigiraho
bavange bo abarimu babarimu ba mwanafunzi eh bameze nka babutwisaga aho gukotara bama bameze nka bagatete bashiranaga na bamafisango na ba Olivier kashize bakirana na bari aba bakagere medi bagiraga ibyo babigira ntago afata umwana w'umunyarwanda gusa atafite warebera aho ngo kumbite cenga banza avuga ati ari incenze gute muhindure ibintu bigende neza pa yerifite amafaranga bigende neza kiyovu namwe ngo mwiryane mwatangiye nashaka muhindura ibintu mwereke hano mu gihugu ku bintu bishoboka mutwara igikombe myaka 30 hari abana bashifuza kubona igikombe impamvu boka kanye ndiwe ndafana kiyovu ariko noneho nteye itoci yanjye nkareba hariya muri kiyovu ibintu birimo harimo intambara bazi ko batwaye igikombe bazi ko kandi ntabwo musigaje imyaka ebyiri imuratakazamo imwe karababaho iki kiganiro ugisohore wugu uyu munsi kugira ngo bacyumve ndagisohora cyane abayovu abayovu bisubireho uwo mwiryane muvane mu kanaka yari kanaka ari mugende mu mwegere mubwire muti wewe rero swasa niba wanari igende udukinire neza niba wariye turabimenya aragenda kine urumva abayovu bakeneye byishimo hariya mu biryo rw'abasilamu bari kunywa gacyayi rwose bakeneye gacyayi hariya suwani watara mu musenga bereke ko ibintu bigomba kugera neza abasilamu bagira Korani yabo basenga niba aramanya amasengesho nawe ngiye kujya ku ruhande rwanyu nicare hariya mutwara igikombe cya shampiyona nimumara kugitwara muzaza hano mushimi baravuga ngo abayovu ngo ndabarwanya njye ntabwo mbarwanya ahubwo nifuriza iterambere ndashaka kugira ngo mwereke ayo makipe ko mukoboye none uno mwaka mugende muzinde sanira izihari mu burasirazuba ni iwacu ariko mugende muri kubiteyo mutwara igikombe uwo mwiryane murimo murasubiranamo mwukiteza n'abanyamakuru abanyamakuru bakabavuga mugapfa mu mutwe ibyo bintu mubivanemo muterure igikombe numara gutwara igikombe hariya nta turo ryanyu nkeneye ariko jyewe ngiye kubasengera mubone igikombe nimutakibona mumenye ko kivuye kuri mwebwe